Nongeye kubasuhuza inshuti za Jojo and Bella video. Ndabasuhuje aho muri hose nk'ibisanzwe niyo ndamukanye yacu abari mu gitondo abari nijoro mwese turabasuhuje. Muri gukurikira Jojo and Bella video nk'ibisanzwe kuri YouTube channel topic ni ya yindi ni ikiganiro kirebana n'inyigisho zirebana na TikTok n'uburyo abantu bashobora kubyaza umusaruro TikTok. Hanyuma uyu munsi twifuje kubagezaho uburyo ushobora gukorera amadolari hagati y'amadolari 5 kuzamura 10 kurenzaho bitewe n'uburyo wakozemo bigenda bite rero gukorera hagati y'amadolari 5 cyangwa 10 utahostinze utakoze live ntabwo bishoboka. Icyo cyo abantu bakwiye kukimenya ni nayo mpamvu mubona buri munsi umunsi ku wundi mba ndimo ndababwira ngo nimuhaguruke mukore. Ibyo bikunda ku muntu wamaze kuzuza aba followers byibura 1000 kuzamura hanyuma agatangira gukora live biciye mu buryo bwo guhostinga ubwe akaba ari kuri live yiwe. Hanyuma nanone bigakunda cyane kurushaho ku muntu ufite aba followers benshi. Niyo mpamvu buri munsi tubora tubabwira ngo shaka aba followers, shaka aba followers. Bigenda bite rero itandukaniro riba hehe ku muntu ufite aba followers bakeya no ku muntu ufite aba followers benshi. Niyo mpamvu nababwiye ngo ibintu bya TikTok byose bisaba kuba ufite aba followers. Okay? Itandukaniro kugira ngo ubashe kwinjiza ayo mafaranga ndimo ndavuga ribera hano. Umubare wa followers ufite ni igisobanuro cy'abantu bashobora kuza kwitaba cyangwa kwitabira live yawe. Niyo mpamvu mbabwira ngo TikTok ibintu byayo byose mutangira kudiringa byibura uri hejuru y'aba followers 10,000. Kuko twaduteganya ko aba followers 10,000 ni nako TikTok yabiteganyije, twaduteganya ko byibura ukoze live abo bantu ari abantu wafashe mu buryo bwiza atari babandi nkuko nabivuze mu biganiro byatambutse atari muri babandi twita inshinwa akaba ari abantu bahari koko bahari bagikoresha social media. Ikigereranyo byibura twatuvuga ngo ashobora kuza kubona abantu hagati ya 50 n'abantu 100 bashobora kuza kwitabira live ye niba koko abo bantu yarabafashe mu buryo bwiza. Hanyuma bigenda bite rero mboneraho no kubwira abantu mugira impungenge zo kutazamura abantu kuri pano. Kuzamura abantu kuri pano ni inyungu yabo ubwabo abo baje kwifatanya nawe, ariko ni inyungu yawe wowe hosta urimo urahostinga iyo uzi gukora imibare neza. Gukora imibare neza ni kimwe mu bintu bifasha umuntu wese uri kuri social media no kumenya uburyo agomba kuyikoresha. Amadolari rero ntabwo apfa kwizana. Amadolari ava muri ya mapoint imwumvise twabasobanuriye mu biganiro byatambutse. Hanyuma ya mapoint uko agenda yiteranya bikaza kukubyarira ayo madolari turi kuvuga. Tega amatwi rero dukorane imibare neza kugira ngo niba wajyaga unahostinga ugatinya kuzamura abantu umenye ngo aribo babifitemo inyungu ariko nawe ubifitemo inyungu. Hanyuma niba utarahostinga na rimwe uzajye guhostinga ariko uzi neza ibyo uri gukora n'uburyo ibyo uri gukora byakubyarira umusaruro. Amafaranga arahari rwose kuri TikTok ahubwo biterwa n'imibare wowe ufite n'uburyo ushobora kubikoramo. Hanyuma rero kora ko abenshi mwa mutabisobanukiwe niyo mpamvu tubafasha muri ubu buryo umunsi ku wundi bw'ama video kugira ngo musobanukirwe uburyo mwabyaza umusaruro TikTok yanyu. Mureke tugendane dukorane imibare kandi twitonze hanyuma uraza kubona uburyo ayo mafaranga aboneka. Nibyo amafaranga murayashaka ariko mukwiye kuba munamenya ayo mafaranga yaboneka gute. Kuko nk'ibisanzwe no mu kandi kazi kose umuntu ukora amasaha menshi no ukora amasaha makeya ni burayi no ku isi hose ndibaza ariko bimeze no muri Afurika ntabwo umusaruro w'umuntu ukora amasaha makeya ungana n'umusaruro w'umuntu ukora amasaha menshi. Hanyuma rero no kuri TikTok niko bimeze. Ariko ya masaha umaze rero
menya kuyakoresha ku buryo ari bwo kubyara umusaruro. Dufatiye kuri urwo rugero nababwiraga uri kuri live ufite abantu barimo baragusaba ngo bazamure kuri pano, wowe kutabazamura kuri pano urimo urumva ari fieri, wanze kubazamura ku bushake cyangwa se wenda kutabisukubera kutabisobanukirwa, ariko uhereye no munsi wa none nukora live jyumenye impamvu yo kuzamura abantu kandi ukabazamura ku bwinshi. Wigabanya pano nta mpamvu yo kugabanya pano, wigabanya pano kuko ukubazamura ku bwinshi na uraza kubigiramo inyungu. Dore uko biteye rero, ari amapoint nkuko twabibabwiye, iyo uyakiriye ari amapoint ageze mu gihumbi, igihumbi cy'amapoint ni ukuvuga ngo igihumbi twakita nk'icy'amagifti, aragenda akabyara aya madorari atanu. Ariko noneho uranshije live, nta ba top gift ufite, nta bantu bari buguhe ya macoins ngo agende agere mu gihumbi. Kora muri ubu buryo ngiye kukubwira, hanyuma nubikora neza nkuko twabigusobanuriye uzabona aya madorari twakubwira hagati ya 5 n'amadorari 10 ku munsi kuzamura bitewe n'amasaha nyine wakoresheje nkuko twabivuze n'uburyo wakozemo imibare neza. Reka dufate ko ufashe gahunda ukavuga uti ngiye kuzamura pano y'abantu 8-8, hanyuma umuntu uri bumanuke kuri pano yanjye aramanuka byibura afite hagati ya point ijana cyangwa se 200, hanyuma ukube n'umubare w'amapano uri buzamure. Birumvikana umuntu uri kuri pano ni utwara igice kinini kuruta host, ariko host nawe afite pourcentage atwaraho. Nkuko TikTok yabiteganyije, TikTok igira pourcentage zayitwaraho, hanyuma na host akagira pourcentage atwaraho, hanyuma igice kinini koko kigatwara wa wundi wazamuye. Ariko wowe uri mu mibare kandi uri mu kazi, urashaka kugira ngo ubone ya mafaranga. Ibi ndabibabwira kuko niyemeje kubaha byose kubyerekeranye na TikTok kugira ngo bikubyarire umusaruro. We kuba muri TikTok, we kuba muri social media ya TikTok n'umuntu uri mu bintu bimeze nko gukina, ahubwo koko nkuko babikubwiye ko TikTok byari umusaruro cyangwa nkuko tubikubwira, tugufashe kumenya ngo ni gute uwo musaruro waboneka. Izo pourcentage rero usigara naho uko byamera kose zigeraho zikagenda zigwira, hanyuma uburyo zigenda zigwiramo bigenwa n'igihe wowe uragenda ukoresha abantu bawe kuri pano n'amapoint utera ubara ukavuga uti ayo bari mu manukane buri muntu aragenda manukana aya ngaya. Hanyuma icyo giteranyo cy'amapoint bagiye bagusigira nicyo kizamuka kikagenda kikabyara hagati y'amapoint 1000 cyangwa 5000 cyangwa 10000 bitewe n'uburyo wowe wapanze ko abantu bawe kuri pano bivuze kuba bimeze. Niyo mpamvu urya kuzamura abantu kuri pano ntimukabyinubire nk'abahosta, ni inyungu yawe, ni n'inyungu ya mugenzi wawe uri buzamure kuri pano. Ikindi tuboneraho no kubwira abantu mujya mutaha mubona n'undi muntu atabazamuye, ni ukuri umuhosta wanga kukuzamura nuko abadasobanukiwe, ariko nk'abamaze gusobanukirwa bagasobanukirwa impamvu y'iyo pano ntabwo yakanga kuzamura umuntu. Burya nimubona tutabazamuye mujye mumenya ngo hari uko ibintu bitagenze neza, hari uko mu mikorere wenda amasaha aradufashe cyangwa se network ziranze nka kuriya, ariko si uko umuntu aba atashakaga kubazamura. Niko biba bimeze. Hanyuma niba umaze kumva iki kiganiro rero genda wicare, kuko twebwe ntabwo tuzi ngo buri muntu arateganya gukora amasaha angana gute. Ntabwo tuzi uteganya gukora amasaha angana gute, ntabwo tunazi ngo urateganya abantu bawe ukeneye amadorari angana iki kugira ngo tumenye ngo abantu bazabazamura ku kigero kingana iki, buri wese azamanukana amapoint angahe. Kubera ko ku kigereranyo kizwi kugeza ubu, njyewe iyo nakiriye amapoint ijana, iyo nakiriye amapoint ijana kuri pano yawe wowe wa hostinze, njyewe ngeraho yabaye 70. Njyewe waje ndi umushyitsi wawe angeraho yabaye 70. Ko niko kuri. Hanyuma yayandi 30 niyo yayandi ugabana na TikTok. TikTok igasigaranaho pourcentage zayo, hanyuma nawe ugasigaranaho 15% kawe ku ijana.
iyo 15% rero isigari wawe ni wowe uzagenda ukavuga ngo byibura buri muntu wageze kuri pano yanjye kugira ngo nze kubasha kubona amakonisi 1000 n'ukuba ya amadorari 5 niyo twavuze minimum buri muntu wageze iwanjye aragomba kumanukana amapoint angana gutya kugira ngo nsigarane ho 15 hanyuma ukaza gukuba n'amasaha wowe urabuteganya kuza gukora hanyuma wafata ikigereranyo cy'amasaha wakubye na 15% wagiye usigarana kuri buri muntu amadorari 5 ni 10 kuzamura akaboneka nguko bikora ntuzagira impungenge rero nkuko twabigusezeranyije TikTok irahemba kandi irahemba pe inahemba neza ahubwo organisation yawe n'uburyo upanga ibintu n'uburyo amasaha yawe yorganije yakazi nibyo biguhesha umusaruro ndabiza benshi mwajyaga mu hostinga rimwe na rimwe mukaga kuzamura n'abantu ariko ndagira kumenyeshe ko kuzamura umuntu muri kumwe kuri live bigufitiye inyungu kandi nawe bimufitiye inyungu nkuko wabyumvise ni nayo mpamvu tudakwiye kubyirengagiza nk'abantu ba hostinze ndumva rero mu magambo make ibyo nagomba kubasangiza uyu munsi byari byo ngibyo ni witonda neza ugakora imibare cyangwa se niwumva udasobanukiwe uko imibare ikorwa igihe cyawe ubwacyo kizaguha uburyo imibare wayikora niba uteganya gukora amasaha 3 niba uteganya gukora amasaha 2 ku munsi niba uteganya gukora amasaha 5 ku munsi bizaguha kumenya ngo abantu bari kuri pano yanjye umanukana gakenda mu manura ruko agize imibare iyi n'iyi hanyuma byibura mbe nandikiwe ya madorari 5 ku munsi ne kujya kuri live gusa byo kujya kuri live kwinezeza byibura muri ya madorari 5 cyangwa 10 kuzamura nta baravuga ngo nta wanga 100 murindi birashoboka ko ushobora kufite narenzeho ariko biranashoboka ko ayo ngayo 5 iyabaye kenshi aza ari 5 ukubye ni cyumweru umuntu afite amadorari 35 dufashe urugero rworoshye nk'iwacu mu Rwanda cyangwa se mu makoresho y'imirimo y'ikinyarwanda kuko akenshi amafaranga usanga atarutana cyane urumva umuntu ubasha kwinjiza 35,000 byibura mu cyumweru akwiye kuri social media nibaza ko ubuzima mu buzima hari cyabasha koroha nuko nguko byifashe rero turabashimiye ko mwadukurikiye ikiganiro mukaba mwagikurikiye hanyuma ibindi nakagaruka tuzagenda tubasangiza ubundi bumenyi ushobora gutuma mubona amafaranga kandi mukayabona mu buryo bwiza igihe cyose mwiyemeje gukorana na TikTok yego ni ihame twarabibasezeranyije kandi tuzabikora tugendane rero twige gukoresha social media mu buryo bwiza kandi butubyarire umusaruro mwakoze nakagaruka mu bindi biganiro by'ubutaha ciao ciao